Oh, hallelujah. Yes, ashimwe bene data, twongeye kubasuhuza abakunzi ba programme yacu hanurira umunsi wa uyu munsi turahagarara muri zab36 umurongo wa 12b. Ijambo ry'Imana ngo ikirenge cy'umwibone cyekunza ukuboko kubanyabyaha kwe kunyimura. Oh, hallelujah. Mu izina rya Yesu, uyu ni umunsi udasanzwe aho Uwiteka avuna ukuboko k'umunyabyaha kwari kumazi igiye kunyibasiye. Oh, haleluya. Wa munsi we uko amasaha yabakurikirana, Uwiteka avunaguye amaboko y'abanyabyaha ashaka kunyimura, amaboko y'umunyabyaha ashaka kunyimura mu mugisha. Uwiteka aravunagura uyu munsi amaboko y'umunyabyaha akora mu bigega byanjye akansahura. Uwiteka aravunagura uyu munsi amaboko y'umunyabyaha. Oh, haleluya. Yansunikiraga kungusha hasi. Uwiteka aravunagura uyu munsi. Wa munsi we uri umunsi udasanzwe aho Uwiteka avunye amaboko y'abagome n'amaboko y'abanyabyaha bari bahagurukiye kumfata mpiri. Ayo maboko y'umunyabyaha yaramenyereye. Oh, haleluya. Kunsengereza. Uwiteka aravunagura ayo maboko y'umunyabyaha yaramenyereye gufata umugisha wanjye akawugabanyamo kabiri cyangwa se karindwi njyewe nkabona dukeya. Ayo nayo Uwiteka aravunagura. Uwiteka aravunagura amaboko y'abanyabyaha yaramenyereye kwiha cyangwa se gukora mu bubiko bwanjye, kwiha ibyo ntunze cyangwa gukora mu bubiko bwanjye. Oh, haleluya. Wa munsi we uri umunsi Uwiteka arambuye ukuboko kwe kw'iburyo akavunagura amaboko y'abagome bacometse ikuzimu, abarambuye amaboko yabo ngo bansunike nkubitwe hasi. Uwiteka aravunaguye uyu munsi abari barambuye amaboko yabo kugira ngo banyage cyangwa bansahure. Uwiteka arayavunaguye. Wa munsi we uri umunsi Uwiteka avunaguye abishyiraga hejuru kunsinda hasi, amaboko anyambura icyubahiro, amaboko. Oh, haleluya. Anyambura ibyo ntunze, amaboko ansahura, amaboko anyaga n'amaboko andiganya yose mu moko ya yose. Uwiteka uyu munsi ayavunaguyemo karindwi, ampaye kuba amahoro, ampaye kwaguka, ampaye gutera imbere, ampaye kugwira no kugwiza. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe aho Uwiteka Imana avunaguye amaboko y'abagome akampa kuba amahoro mu izina rya Yesu. Amen.